barawibwira ngo uri gufasha ejo baguhinduka ugasigara wasonye muri Kigali baminduka gute se igihe kiracyahari igihe kizakwigisha uwo nuko ubushaka gutinza ibintu sinzi ibintu nanga ro gutinza ibintu ujyane gace yangu biki umva kesa arahari jisira arahari tuzongera duhure abavandimwe babi tuzongera duhure urumva tubaho umwanya bisobanure ibyo kumbwira ngo ngukana ka oya ngiye ibintu mba nkubwira nibyo keza uriya numuteka mutwe nukuri ngiye naramubonye ni gute umuntu wakwihakana umuntu uri imbere yawe mwabantu usura wona yashize ari yakurikije icyo cyo dekawe tuza bayiru tuze tuzare ngo telefone ngo batwatse ibintu byose twe dufite telefone yashize ntiwayibonye sinabikubwiye ukabipi ntawe ntawe wabonye wabonye ari nshasha se akwaretse byo kutabigenderaho ngende umuntu wumva ufata n'impamvu zose ufata impande zose mba numva ushaka kwizera keza sinzi oya keza nago oya barakoga bose ni cyiza zanjye turaziranye sibyo rero umwe yakugambana cyangwa ndakagukiza ibyo ntiwabigenderaho werekanze tuzahure turebe tumenye ngo ibintu bimeze gutya nago twafata decision gutya mega stress ubu tuzongera tubahuze nago ari ibintu sahari se yaba ari umuntu beshya ntaba yaragiye se we muzi si kwa mubwiye saa munani nisangana shatokas twihanga yina raza ko sama sa abanyarwanda ntuyazi abanyarwanda se maze se n'umunyarwanda eh sako y'abanyafrika muzi si uramusore n'ubahiri ikinyarwanda ura ntango yapfa umunyarwanda icyo nzi cyo he nta makuru ufite kumbe nabyo aruzi Moses kona kuriya numugande pire numugande pire ura na maraso y'ubunyarwanda afitemo numugande ako se ikoko tugishuri igiye muvugana ngenenze n'igiye mumaranye nturumva ko ataza kinyarwanda habe na gataka umvuga wenda ko shobora ko yarakuriye hanze gusa ariko ndume yego ko ihangane rero ibyo kuvuga ngo ntago ari umunyarwanda ihangana araje nabikekaga n'ukuri Ako se wowe vipi zae uba wanze umunyafrika koko ariko urakonje ikibazo cyawe kiri mese isaha yose icara kare ko murakoze isaha yose umva reka njye guteka rero musigaye muganira sibyo ntabwo buri gihe muzajya musa mu mukende mutariye ahubwo gira vuba vuba shane inza iratwishe umuntu uri kwinjira wari kugenda ariko gira vuba imeze bite se boso wanjye ntabwo nawe wadutindiye ariko watubereye umunyafurika koko ibyo bavuga bibe byo ngo nta gihe ngo umubwira saa kumi akaza saa moya ibyo tuzabivamo gusa ntacyo nyine kuba wahageze noneho uri muzungu se ntabwo ndi umuzungu ariko ngerageza kugira imico nk'iy'abazungu nimba bavuze saa moya nkagera saa kumi n'ebyiri kugerageza ntabwo ari umuzungu subize dile yanjye cyane ngera korane mugoroba kugenda ku muhanda abantu bareba ngo muze sanyuzana ntabwo ari sawa rero nawe uba witsimba subize yego genda bitonda dega ibindi bya cyane danje byo ngira none ari bikiri kuganira na Hena Dorcas tuba dufite ibyacu tuvuga yewe si bwo tukubwire buri kimwe we kora akazi twaguhaye ibyo kwinjira amabanga yacu bireke abagore mwego gira ibigambo aho tukivuga ku bagore mbwira koko nta shere ushaka njye mwihere pase ngushakira umwana utikoraho igihe cyose tumaranye sindi umva uvuga ikintu cy'umugore ni ku urabona udakuze cyangwa ufite abana hanze abana mbwira ngenda ashaka kugufasha
waretse nkankushakira umugore afite amafaranga ariko oya ngenza ngowe ngowe umugore nyere kugwa ngowe afite amafaranga amafaranga uzayamushakira wenyemerera gusa oya humura nankwanu uzamutangaho uvuge ngo uramutangaho inkwano ngo umukwe reka reka niyo buze birahenda oya ngenza muguhera ubuntu ntugire ikibazo impamvu ugira kugera ngo so busy babuga go free things are so expensive oya humura nago ari ibintu bihenze ngo ibiki oya ariko nagare bari abakoga barara Ari avec le coton et tout, c'est. La gare est variable. Oui, je suis là comme un chat, je suis là. Je suis là. Je suis là. Ni mwiza we nzamuguha umukoresha icyo ushaka ujye umukoresha icyo ushaka agutekera kumesere byose nyirabo mugore wawe no zaje kibazo wowe ariko kuwaye umugore yo yo muna icyo abantu nayo biragoye n'iso zaje ndumubwire ngo wi ari giye police sawe kuzamurugo ujye kusaka murugo ndagusaba ko akanga go kwa Iki wangu mugabo wanjye akora akazi ki he cyangwa rigiye sawa kusenga adafite bunda hano ndagusaba kugikorera kuri polisi nese wagiye umukomando ntakibazo ahubwo ushaka umugara areka karara gake afite akabande gake nawe subiza birahura cyane mu bandi yacyo ari kugenda neza ku murongo ugomba gushaka kumenya muri iki kibazo cya Raki akomeje kunsebya kuko nagikemuye nazahomba fiye kandi fenda mukunda cyane lakini ngomba kumujyana indera ngo tata zansebye imbere y'umushere wanjye eri utari kuri televiziyo se umuriro wo kumurira wagiye ashaka kuri Pastor John umuriro washize ugushira urashaka kuri Pastor John ashaka kureba ibitangaza ari gukora Kumeze kumbona sutameze neza ufite icyo kibazo. Ufite icyo kibazo. Yes. Ntakomeze neza kabisa. Kuba nameze neza byose ni Lucky. Kise yongeye kugusebya. Hari ikindi kintu yakoze kize cyatumye nyine ubura amahoro. Ahubwo mfite igitekerezo maze iminsi ntekereza komeza ndakumva reka tujyane Raki indera reka tumujyane indera byose ni abantu bagifuye sura mujyane indera se ko dufite amafaranga nyine nagiyeyo nyine mbatekereza ibya murumuna wanjye biretse ndababaza mbabwira nyine nanjye nababaza ku gahunda bazikora baransonurira bambwira icy'ingenzi ndakibabwira mbabwira ko mfite murumuna wanjye nyine ufite ikibazo kandi cyacanze ntazi nyine ukuntu bimeze mbaso nakuntu yitwara ibintu avuga ibantu ari kubanca amafaranga menshi baguciye nda 1600 ese 1600 ngo ururugo kubize no kugira ngo tubone 1300 byo kurya ariko urabize se bigenda bite none 1600 urabona bibuve eh aravuye gusa nababwiye ko nyine nyatanze mu cyiciro babyemera Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
Niyo mpamvu burana bangambiwe. Eh, reka nsige mubwire siga. Tugiye kuvugisha ukuri nk'abavandimwe. Siko biri? Ibi bintu byaraki. Byaraducanze nyine ntabwo tuzi ngo byapfuye. Pe, kuba twamujyana indera. Nicyo gitekerezo sinacya. Ariko nanone mfite impungenge. Ko twebwe tutazi neza ibyabaye kuri ntabwo tuzi ngo byavuye. Ariko hari umuntu nzi witwa John. Urumva? John kwera kumwe ibiyobyabwenge. Nawe yari yaragize ibibazo byo mu mutwe bamujyana indera. Pe, arakira. Urumva? Ubu ngubu John ameze neza. Urumva afite akazi karyoshye kubera ko yagiye hariya. Rero ntabwo nanjye nazi yuko twamujyana. Ariko ikibazo twebwe tuzi byarazanywe n'iki. Ikindi. Iki hari icyizere gikomeye yuko Imana iri bumuke. Uretse gato. Uyu mwana yatangiye azezengera. Urumva atavuga ubyibuke neza. Urumva ubu ngubu ntabwo twashima Imana. Abavandimwe babi. Abavandimwe babi. Umwana muto mufata nabi ntimuziko gato gakura abavandimwe babiri.